Ndayafite we, mbabarira. Wari wayasize aho ngaho wa Musoni, andi mafaranga ari hehe ko amafaranga 300,000? Aruzuye. Andi wayaguzemo iki? 100 narikoresheje. Muteje njyewe jini kwa jini, jajya kwa jajya, rabiya rabiya, Rwanda icumu rishinga urwirindi, inkota ku rwindi, abazimu batekerwa abana. Mumbabarire, ngiye kuba. Uragira Mumbabarire. Yewe, icya mbere ni uko nagira ngo abanze azane iby'abandi. Icya mbere ni uko nagira ngo abanze azane iby'abandi yatwaye, ariko ngiye kumuzana mu Ndaguhuye. ntebe Mumbabarire. None aha ngaha mubibona. Ndaguhuye, mumbabarire. Ndimo ndamutwika, buriya niyo mpamvu. We, dore n'inzuki. Mbabarira, nzongera inzuki we. Ndazimukura. Turi Kibungo hamwe habera abarozi bagiye batandukanye. Imana yanjye, noneho ibi ni ibiki ndi kubona ahangaha? Mukasa. Bitesha. Muraho neza, ndabatunguye, mwihangane. Biriya ni ibiki ndi kubona ahangaha? Biriya uri kubona se urabona ari ibiki uri kubona? Ni njye, ni umuhannyi. Nababwiye ko abantu bagirira nabi abandi ntazigera mborohera, yaba ari Mbese uriya mukobwa umanitse aha, inzuki zimuriho zamwuzuye, uriya mukobwa umanitse hariya. Ninjye wazimuteje, ninjye wamumanitse. Mumbabarire, ngiye kugwa. Ni umuntu umamagaye ambwira ko bari baryamanye, abyutse aramubura, ngo amutwara amafaranga yose yari afite, Mumbabarire, ngo nta ngiye n'itike kugwa. yamusigiye. Ubwo Mumbabarire. rero njye nkoresheje imbaraga zanjye nka Dogita Mukasa, kuko yari afite ifoto yarayima. Njyewe rero umumanitse hariya muri kiriya giti. Rero birantangaje, nciye ahangaha mpita mbwira cameraman ngo ashyireho kamera, niyo njya no mu bintu byinshi. Umanitse umuntu hariya Mumbabarire, ku ngiye ipoto, ureba kugwa. ukuntu ari hariya muri biriya biti, ukuntu ameze, inzuki zamwuzuyeho. Na ziriya nzuki ni wowe wazimuteye? Njyewe wazimuteje, njyewe jini kwa jini, jajya kwa jajya, rabiya rabiya, Rwanda icumu rishinga urwirindi, inkota ku rwindi, abazimu batekerwa abana. Mumbabarire, ngiye kugwa. Uragira Mumbabarire. Yewe, icya mbere ni uko nagira ngo abanze azane iby'abandi. Icya mbere ni uko nagira ngo abanze azane iby'abandi yatwaye, ariko ngiye kumuzana mu ntebe Ndaguhuye. nonaha ngaha. Mumbabarire. None aha ngaha mubibona. Inzuki. Nagiye mu byose. Mbabarira. Nabireka. Nzongera inzuki we. Mumbabarire, ngiye kugwa. Mumbabarire, inzuki we, mumbabarire we. Batangiye Inzuki we, ndaguhuye. Mumbabarire. Babyeyi, Inzuki karakana, we. nimukazane, Inzuki. nimukazane, babyeyi. Mbabarira. Nimukazane, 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 Mumbabarire, nimukazane. ngiye kugwa. Janguwano, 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 jajya kwa jajya, rabiya rabiya. Ndaguhuye, mumbabarire, inzuki we. Natugwira, Inzuki. natugwira cyane, ivire mu Mbabarira. Oya, ntabwo abagwira ngo yagiye kugwa hano imbere yawe. Mumbabarire, ngiye kugwa. Mumbabarire, inzuki we. Janguwano, janguwano, eh. Ndaguhuye, mumbabarire. Ndimo ndamutwika, buriya niyo mpamvu. We, dore n'inzuki. Mbabarira, nzongera inzuki we. Mumbabarire, ngiye kugwa. Mumbabarire. Nyabuneka. Zane. Nyabuneka, utamutwika, utamutwika. Uranyumva neza? Ibyo mukore ntibihagije biri kumumanika hariya. Biriya birahagije, ariko mba ngira ngo n'abandi bose barebereho. Abantu biba abantu bahemukira abandi, mba ngira ngo babone isomo, babone ko njyewe ndi umuhamyi, narabaze kimwe n'aba bandi birirwa banyiyitirira bavuga ngo ni abaganga. Wese uzohereza. Imbaraga nta bushobozi, nahise nzisubiza mu mutiba wazo aho zari ziri, uranyumva we? Ese umukobwa afite ubwenge? Roho ye nari nayibitse, ariko ubu ngiye kumusubiza mu bwenge, nta kibazo. Musubize mu bwenge se basi. Ari ubwenge wakana we, ari ubwenge wakana we. Hano ubu ngubu ameze neza. Yesu we, Yesu we, hano ndiri Bite muko? hehe? Hano ndiri hehe? Bite? Hano ndiri hehe? Bite? Ah, ni byiza. Eh? Ni byiza. Uriye se? Ntabwo mazi. Uriva gute se? Hano wageze ute? Hano wahageze ute? Nabonye magera kuki, ntabwo mbizi. Mbese wari uri hehe mbere? Nari ndi kumwe n'umugabo muri lodge. None wisanze ahangaha mu rutoki? Yego we, yego. Mu giti, wari uri hariya mu giti. Ah, eh. Mbese ndashaka kugira ngo wumve byagenze bite, kugira ngo wumve nyine ugeze aha n'uwo mugabo, byagenze ute? Twari turi kumwe, nari nifitiye ikibazo cy'amafaranga, mpita mwiba 300,000, noneho 100 narikoresheje. Ndayafite we, mbabarira. Wari wayasize aho ngaho wa Musoni, andi mafaranga ari hehe ko amafaranga 300,000? Aruzuye. Andi wayaguzemo iki? 100 narikoresheje nishyuye inzu y'abantu. Kandi Ese umugabo yashyize mu ntuza. Ayo mafaranga yandi wakoresheje ari hehe? Araboneka? Akoresheje. Njye narabwiye ngo ndi umuhannyi, nta mikino ngira. N'ubundi ngiye gufata iyo roho yawe nyibike. Ayo mafaranga 100 nawe uyazana. Umutima kimwe. Nibwo nakubabarira. By'umutima kimwe nawe. Byo mutima, ngiye ndi umuhannyi, umutima wa kimuntu ndamufite, ariko iyo ngiye guhana mpana ikosa. Mwanyumva neza? Wababariye. Wamubabariye ngo ko atazongera ko. Ntabwo uzongera. Hita utumuka noneho ngaho, usubire wavuye wakana. Uranyumva neza? Gini kwa gini rabi rabi toka. Jamani. Gini kwa rabi rabi rabi. Niko. Genda shaka kumenya imbaraga ukoresha. Izi kuzimu. Izo kwa ni izahe ku buryo zazingana gutya? Imbaraga nkoresha ni iza ba sogokuru na ba sogokuruza wa kana we. Ntabwo ari izi kuzimu, ni iz'ababyeyi, ni iz'abakurambere. Uranyumva sha? Izi bitayimoni. Ni iz'aba sogokuru na ba sogokuruza. Mwese reba ukuntu uriya muntu yari yaheze hariyo, umuhezamo unamumanuyemo. Hariya ni imbaraga za ba sogokuru na ba sogokuruza. Mvuze ngo nagende ajye no kwiyahura mu nyanja, cyangwa yimanike mu kagozi, cyangwa yiyahure mu modoka, cyangwa nshatse kumuteza inkuba ngo imukureho imwanure, mfite ubushobozi bwo kuba nayohereza igahita imukuraho. Agase mubona mutari abagome, ubu si ubugome kuba mukorera nk'umuntu? Ntabwo ari ubugome, kubera ko njye ndi umuhannyi, kandi icyo nshinzwe ni uguhana abantu bahemukiye abandi. Uranyumva neza? None se uyu nguyu yibye umuntu, nese ni ugufasha abibwe gusa cyangwa hari n'ibindi ukora? Njye ntabwo mfasha abibwe gusa, kuko mfasha abantu benshi batandukanye. Hari abakobwa baba barazinzwe kutabyara, bazinzwe kutubaka ingo, bagahera iwabo mu ngo. Hari ababa barwaye indwara z'imyijima, abarwaye inzoka, abarwaye imitima, ndetse abarwaye amadayimoni, amashitani, ibyo byose ndabivura, n'abarwaye inyatsi, cyangwa se kwa kundi bagushyiraho icyangiro, wajya ugera mu bandi ntibakwiyumvemo, ukabanukira. Ibyo ngibyo ngewe ngushyiraho igikundiro, aho ugeze hose abantu bakagukunda, cyangwa mu bucuruzi bwawe wacuruza ugatera imbere, ukabona amafaranga kurusha abandi. Uranyumva neza? Bafite ubwoba. Nimero tubwire nimero zawe. Nomero zanjye se ni ngombwa kukubwira nomero zanjye? Njye ntabwo niyama. Kamerama. Ubundi gute wowe ugeze None hano? se reka mubwire. Ugeze hano gute sha? Yewe, ko nta kibazo dufitanye, urashaka iki? Urashaka iki ko nta kibazo Ugeze hano dufitanye? gute? Nta kibazo dufitanye. Yewe, nari ndimo mpano uyu muntu. Ubundi uhageze gute? Nyine Ko nari nje ibi kwifatira byawe inkuru. byo kuntungura, uri kuntunga izi za mikoro, ko ari byo ngewe nakubwiye ko ntashaka? Naje Wakana. kwifatira inkuru yewe, kandi undeke vuga nimero zawe, byibuze uzagukena azakubone, cyangwa kugira ngo ujye kumehemukira ahangaha nigendera amahoro. Eke rero nkubwire Kiroso, buri munsi kuza iwanjye uzi untunga za kamera, ndabirambiwe. Uranyumva neza? Nyine wowe zivuge, azaguhamagarire. Reka nigendere, kamerama, tuvanga ibi ndabibona bitafatira ahangaha.